muri iyi minsi usanga imyitozo ngororamubiri cyangwa se siporo bimaze guhabwa intebe cyane, aho usanga ndetse na leta ubwayo ishishikariza abantu kuba bakora imyitozo ngororamubiri biramutse bayigeze umuntu akaba yabikora buri munsi, kuko ni nziza ku mubiri wacu, yaba ari mu buryo bwo gusa neza ndetse no mu buryo bwo kugira ubuzima bwiza, cyane cyane ko iyo ufite ubuzima bwiza no gusa neza bihezanya. Aha rero nazanye igisubizo cy'uko umuntu ushobora kuba ashaka gukora imyitozo ngororamubiri akaba nanone atabona umwanya, cyangwa se wenda akaba ari ahantu hashobora kuba hatamwemera kuba yakora ya myitozo ngororamubiri. Rero iyi myitozo ngororamubiri nazanye cyangwa se siporo ni gusimbuka umugozi. Aha rero tugiye kureba uburyo bwiza ushobora kuba wasimbuka umugozi, ndetse kandi n'akamaro ushobora kuba wakuramo uramutse usimbutse umugozi. Muri kumwe na ibyo ushaka Liliane, ndabasaba kutajya kure, ahubwo turebe ino video kugeza irangiye kugira ngo ushobore kumenya noneho uburyo bwiza bwo kuba wakora iyi siporo, ndetse kandi bikaba byakugirira n'umumaro mu buzima bwawe bwa buri munsi. Nimujye kure rero. Gusimbuka umugozi rero usanga bifite umumaro munini cyane ku buzima bwacu, cyane cyane ko usanga gusimbuka umugozi bikora imbere mu muntu ndetse bigakora n'inyuma. Aha rero iyo usimbutse umugozi byibura igihe cyiza cyo gusimbuka umugozi ni ukuba wawusimbuka hagati y'iminota 10 kugeza kuri 30 byibura buri munsi. Waba utabona umwanya cyangwa se wenda ari bw'igitangira wenda ugakora 3 mu cyumweru, uramutse ubyubahirije nta kuntu inyungu tugiye kuvuga zitakugeraho. Kandi ndetse harimo no kuba hari indwara gusimbuka umugozi bishobora kukurinda, cyane cyane ko abantu usanga bakora siporo kubera ko bari gutinya indwara runaka cyangwa se wenda bashaka kunanuka, aho hose rero umugozi ushobora kuba wagufasha. Rero reka turebe uburyo gusimbuka umugozi bishobora kuba byakugirira umumaro. Icya mbere rero mu gusimbuka umugozi ni uko bifasha imikaya gukora ndetse no gukomera. Imikaya abantu batazi neza icyari cy'imikaya ni inyama zo ku mubiri w'umuntu, ntabwo bazita inyama, bazita imikaya. Rero iyo usimbuka umugozi imikaya yawe iregerana ukaba supre, ugasanga hari ukuntu umuntu yari kugenda ubona nta mbaraga afite. Rero iyo usimbuka umugozi bituma imikaya yawe ku mubiri ishobora kuba yakegerana ndetse ikanakomera, cyane cyane ko nk'abantu bamaze gusaza cyangwa se bamaze gukura, usanga imikaya yabo itangiye kujya irekura, ugasanga nko ku maboko harasa nkaho hatagifatanye, haradedera, amaguru ugasanga naho nuko. Rero iyo usimbuka umugozi ya mikaya yawe iragenda ikegerana, ugasanga igaruye isura nziza itoto, ukabona rwose umuntu arasa neza. Cyane cyane ko no ku bantu bakiri bato iyo basimbutse umugozi ushobora kubafasha kuba bakura neza, bakaba bakiyongera mu burebure. Aha rero urumva ko nko ku bantu bafite abantu ushobora kujya ubakoresha siporo zo gusimbuka umugozi, ko byabafasha kuba bakura neza kurusha udasimbuka umugozi. Nk'uko tubizi usanga umutima ari ikintu cy'ingenzi mu buzima bwacu, kandi iyo urwaye umutima biba ari ikintu kigoye cyane. Aha rero ikiza cy'umugozi ni uko ushobora kugufasha kugabanya indwara zituruka ku mutima. Nimba rero ushobora kuba udakora iyi siporo, wagerageza ugatangira kuyikora kugira ngo ushobore kwirinda indwara zimwe na zimwe zishobora kuba zaturuka ku mutima, cyane cyane ko umutima ukorana n'imitsi bya hafi, kuko iyo usimbuka umugozi uragenda ugatuma ya mitsi yifunze kubera ibinure, cyangwa se hari ukuntu imitsi igenda ikanyarara. Aha ngaha iyo usimbuka umugozi ya mitsi yawe iragenda, ibinure birimo kubera ko uri gukora siporo ibyo bikaza, ya mitsi yawe igafunguka, noneho ugasanga amaraso aragera neza ku mutima, ugasanga cya kibazo cyo kuba warwara umutima cyangwa se kuba wagira izindi ndwara zituruka ku mutima biragabanutse. Urumva rero ko iki cyonyine ubwacyo cyagufasha, cyatuma ushobora guhitamo gutangira siporo zo gusimbuka umugozi. Gutya rero gusimbuka umugozi nanone ushobora gusanga bifasha kuba byakura imyanda mu mubiri. Iyo umuntu udakora siporo cyangwa udakora imyitozo ngororamubiri aba atandukanye n'umuntu uyikora, kuko iyo ukora iyi myitozo ngororamubiri uruhu rwawe, umubiri wawe urageraho ugahumeka, ndetse n'imyanda imwe n'imwe ikaba yashobora kuvamo. Cyane cyane ko iyo uri gusimbuka umugozi
uva ibyuya, nimba ugeze ku minota 20-30 usanga uri kuva ibyuya, ugasanga rero ya myanda iri imbere mu ruhu iri gusohokamo. Rero ni byiza ko ushobora kuba wasimbuka umugozi kugira ngo ushobore kuba wakora imyanda imwe n'imwe mu mubiri wawe kubera ko wasimbutse wa mugozi. Ikindi burya ni uko gusimbuka umugozi bifasha imitsi yo ku maguru. Hari abantu basanga bageze mu zabukuru ndetse n'ubwo usigaye usanga hari n'abantu bato bafite ikibazo cy'amaguru, cyo gutaka amaguru arandya, ndatoneka, ndababara kubera imitsi yabo itameze neza bitewe n'impamvu nyinshi zimwe na zimwe, amasukari, amavuta, cyangwa se kuba n'umuntu atakora siporo ugasanga imitsi yagize ikibazo, none ugasanga arataka ikibazo cy'amaguru. Hari abantu usanga barwara imbwa cyangwa se ugasanga nanone bararwara ibinya. Iyo ukunda kwicara cyane usanga urwara ibinya, ariko iyo ugerageza ukanyeganyega ugakora siporo ukagendagenda usanga ibinya udakunda kubirwara. Ni byiza rero kuba wasimbuka umugozi kuko bizakurinda, bizatuma ya mitsi yawe ikora neza yo ku maguru, bikaba byatuma udapfa no kurwara indwara zimwe na zimwe zituruka ku mitsi, cyangwa se indwara ushobora kurwara z'amaguru bitewe n'uko imitsi yazo y'amaguru itameze neza. Rero wasimbuka umugozi kugira ngo ushobore kuba wamererwa neza kuri icyo gice. Burya umugozi ni uko ushobora kuba wagufasha nanone ku kibazo cy'imyanya y'ubuhumekero. Nimba ukunda kurwara amagripe, kurwara inkorora, ahangaha wakoresha gusimbuka umugozi, kuko iyo usimbutse umugozi usanga urafunguye, utangiye guhumeka neza. Noneho rero ugasanga n'abantu barwara amasinusite, asima, nabo bakoresha gusimbuka umugozi kugira ngo ushobore kuba byatuma krize yawe ugira ishobora kuba yagabanya ubukana. Urumva rero ko ku bantu nanone badakora imyitozo biba bigoye kuba uburyo urwaye ibicurane cyangwa se urwaye inkorora utawirukanyira kwa muganga, ni wo muti wa mbere. Ariko nanone ukibuka kuba wakora n'imyitozo kugira ngo ushobore kuba yagufasha gukira vuba. Kandi burya iyo umuntu akora siporo, ubudahangarwa bw'umubiri we buriyongera ku buryo indwara umuntu adapfa kwatakwa n'indwara mu buryo bworoshye. Umuntu ukora siporo n'umuntu udakora siporo ntabwo batakwa n'indwara mu buryo bumwe. Umuntu udakora siporo ashobora kuba yarwara mu buryo bworoshye kurusha umuntu ukora siporo. Ikindi nanone ni uko uramutse ushaka kugabanya ibiro, ni byiza ko hari igihe umuntu usanga afite n'isoni zo kujya gukora siporo mu muhanda cyangwa se wenda muri gym, ariko uramutse ufite umugozi iwawe byagufasha cyane ukawusimbuka. Rero ugasanga ushaka kugabanya ibiro, ahangaha wawukoresha. Niba wenda wakoraga iminota 30 ukongera bitewe n'ibiro ushaka kugabanya ndetse no kungana. Rero urumva ko umugozi ushobora kuba gufasha imbere ndetse n'inyuma. Akamaro ka siporo cyo turakazi cyane, ndetse noneho rero wakongera no wasimbuka umugozi, urumva ko nawe ufite ibyiza byinshi. Naha rero dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Nagira ngo rero mbasabe ku bantu bafite igitekerezo cyangwa se inyunganizi, abantu bafite ikibazo wagishyira muri comment tukaza kiganiraho ubutaha. Ikindi nanone mbasaba nuko wakora subscribe, please ukore subscribe. Nanone kandi nimba ari ubwa mbere cyangwa ukabonye ko kiganiro ari umuntu gishobora kuba cyafasha, ushobora kumusharinga kugira ngo ashobore gukuramo inyungu zimwe nawe wakuyemo. Rero ndabakunda cyane, naho utaha. Ciao, bye bye.